Umeni angalia,
Hallelujah. Hallelujah. ndavuga ngo ikizankura kuri Yesu Mungu ni sawa Bwana sefe sana habe nubwo uzasitara kuco kugirira nabi ariko uzahagarara haleluya haleluya uhagarara ese mugani wa pastor umaze kubwiriza imana yacu irakora bawa irakora irakora mu rwego tuzumva irakora abana zirinda batumiye muri karantijo nabatumiye karantijo irarangira mutaraza gukora igitaramo prese byiza nimba muri abayombe bikanisa ifunga vene travese ntabwo ari byiza ko abanyamasengesho babura ikanisa kandi abantu hari icyo bababonamo tuzaririmba imihogo iriho ishanyuke muhari nibyo isha ni nacyo amawazo unayo ni wasia si mawazo ya Hallelujah. Ese ku munsi yaje kugumibuka vu. Kigali yobonye umugisha waje gutemana. Ogize neza. Mungu wangu uchana usiku wewe uko sawa tu. Mbabwire bibiri nimara mpeza bavandimwe mikorofone numvise neza neza ko umutima waje wegerana n'Imana wegerana n'Imana urundi ruhande haba ibikuta amen siko sengo tuzayikamura gutya nitwisoza bishop nushaka kuzazana ikantereviju tuzama dukomeza no no ari fitu ubwoba bw'abaririmbyi gatongana harakurubuga guha jose noneho imana yamayihamagarira kandi yihamagarire icanejeje bishop utigeze anyandikira ngo abaririmbyi ko babuze ntabwo nta na rimwe yigeze anyandikira ariko guhamagara umuririmbyi uryamye simwe ndi kuvuga ni joyous ariko namwe muri abaririmbyi tukomere imana yacu amashimesha ese muzamusha kuwa mbere kuwa kabiri ku cumwe aba bose kuturaziranye abafite utuzini nk'ababiri kora kuri piano imago nageze mu matorero atandukanye sanga tubarizwayo ndisokera nageze Mumatorero atandukanye sanga nubarizwayo ndisohokera dukunda ukuri kw'imana ndababwiza ukuri tadeni zasiga muri kigali kandi nije kugenda zogeranye ariko tadeni ntaryo hari ikintu frank yanyigishije uriya mwana frank ndamukunda cyane frank nakazana tucyo amateraniro twembi tukazana amateraniro akaririmba nka mu baking amateraniro bigace ariko ndi mukubura ba baking kandi babizi
uwankunda ndamucha andetekana uhana izahabu muvuga ndaligera gereshu muriro Yeah.
Who's the one?
mutima kandi twaruka ibitunamize uje wese umekuwa mwenye huruma kumbe ndivyo ulivyo kuna kupinga wema wako hauneneki katikati ya wanadamu Jehova wewe ndivyo ulivyo umekuwa mpole umekuwa mwenye huruma kumbe ndivyo ulivyo Nitamona Bwana wangu hakini karibisha kule karibu upumuzike hapa ndipo nyumbani kwako hapa ndipo makao yako hapa ndipo nyumbani kwako karibu upumuzike haleluya haleluya kuvuga ngo ni bebe Yesu ni pembelevu ni chukue unibebe mikononi mwako ni usalama ni mu maboko ya Yesu tukokirire turanganyuma turimbe kiminota 2 dusirimbe e Mungu angalie kunena kwangu na uisikie sauti ya kilio changu moyo wangu na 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 bahati ya mateso yangu nafsi yangu imechoka sana baba niokoe midomo ya umbwa kwani ni mateso yangu kwa ajili baba baba niokoe mikononi watu wabaya kana hii maoni Dibebe, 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 dibeb
موسى Hallelujah. Gushigikira nimba mukeneye ko Imana tuzotwimanwa na bisho ikamanuka yose umwuka w'isharuve mu bantu ushire bira bintu tutasire yavuze isharigisha bavuga butumwa gisha abaririmbyi gisha abaproducer gisha abacuranzi gisha abapresida gisha jeco kirere adusirimbe tumukomera amashi hallelujah We know.
yumva gusenga kangurura amazu tangariza abafitini ha kira nabo bose bashaka kwiyahura dufite imana itabara bayo iyo tuzamura ibiganza haleluya tigaje harurira sibiri tuma dukomeze muhe pianiste umwanya asigare wenyine ariko imana gira mugenzi wango dufite imana isi tutaba uyu munsi turataramye n'ukuri tuzamura moka heke tuvugirize imana karuru yeme haleluya haleluya twagira tuzamura ibiganza imana yacu ni nyakuri imana ntimeze nk'umuntu yeme umuntu yokwihinduka gutya mwahanye gaho bwira mugenzi wange imana si umuntu Sumunu ngwibe tuzamura ibiganza ha ha fata gatambano nkwereke dutere harira dukura ibintu mu izina rya Yesu mukongomani ukunda kubivuga dukura ibintu zananiranye aho satani yaturembereje natwe turamube fata gatambaro iyi ngiye kuba nk'ayako ni ya Mose yashize mu nyanja amari nyanja itabukama ureba ikibazo ufite kikuremereye umanye iminsi ubwire imana ngo aka gatambaro kaba intwaro yo kwizera tubashe gukura ibintu mu izina ryawe tuzamura ibiganza tugira gutya yeme